Association Modeste et Innocent ikomeje ingamba zo kubaka umuntu mu banyarwanda hagamije umubano mwiza iterambere no kugira uruhare ku baturage mu bibakorerwa mu kugera ku ntego ami yakoreye mu nkingi ebyiri zafashije kugera kuri byinshi bishimwe uyu munsi kubaka imibanire myiza mu baturage no kuzamura uruhare rw'umuturage muri gahunda za leta ari nazo gahunda z'abaturage ku ikubitiro ami yahuje abakoze genocide yakorewe abatutsi n'abayirokotse binyuze mu kwishyira hamwe mu matsinda azwi nk'amataba y'umwe n'ubwiyunge ibi byazamuye intambwe y'umwe n'ubwiyunge hagati y'abatarabanaga neza aba kuze genocide natwe twari twarafunzwe twagenderana ikintu cy'ipfunwe n'ubwoba ugasanga aho turi tukumva ko mbese dufite nk'aho duhejwe mu banyarwanda ariko nyuma amiyaje kuza igenda iduhuza igenda itwigisha ituvana mu icuraburindi twari turimo n'abandi bakura mu gahinda twese duhuriza hamwe tugenda duhura haba mu biganiro ndetse nibwo twagiye duhurira no bikorwa nk'ibi ngibi dukora na twese turi kumwe imitima y'abantu bacitse ku icumu n'iyo abantu bafunze bagafungurwa yari iri ahantu kure kuko hari hahantu ufatanye urugendo n'umuntu ikigo cyo mugiye gukora ukagenda utunga urutoki uvuga uti uyu muntu ariko uyu muntu ariko ariko ubu ndi umuntu mubakize narakize nta n'inkovu nkigira nta gikomere nta nkovu kubera ibyo bikorwa byiza n'iyo mibanire myiza n'ibiganiro tugirana numva mbiyumvamo n'abo banyiyumvamo uko ndo nkubwira ameze niko nabo bamerera akayinyegereza nanjye nkabiyegereza ubuturumwe hamwe rwose umubano wacu ukomeje utamenya ko nibyo byigeze bibaho mu mitima yacu no mu migirire yacu rwose mbabwije ukuri ikintu cyo kwishishanya cyari gikomeye cyane ariko ingero zo kugaragaza ko cyavuyemo ni nyinshi cyane iyo ugiye ukaguza umuntu amafaranga ukayamuguza ta nta nyandiko kandi urugero ngiye kubaha ivanjye mu rugo hari inka nyirayo ni umucikacumu abikigari aba ngaba buri utubana n'abantu rwose ndetse n'ibitangaza kuko rwose cyane cyane ikirori cyabaye ku wacitse ku icumu cyangwa se ku wafunguwe nicyo cyakwereka ubwishishanye bwavuyemo ariko tukabikesha uyu muryango wa ami rwose icyo nababwiza ukuri batugiriye neza cyane ubu ngubu wabitekereza ni ukuvuga ngo yabanza kurwanywa n'abantu bamaze kwinjirwamo n'amasomo y'umwe n'ubwiyunge nyuma yo kubana neza baganye ibikorwa by'iterambere binyuze mu guhuza imbaraga zabo haba mu buhinzi n'ubworozi kubakirana guhana imiganda n'ibindi byinshi nabaga ahantu nyine muri ntuye nabihamitwe mbese genyine nuko abavandimwe banjye baza kumfasha nyine bati va hariya hantu babe itsinda ry'amataba nyine narabashimye cyane ni ukuri narabashimye cyane ntako batagize baritangaga bakaza bakayimfasha bagatwara imicanga hepfo aha bakavoma abandi bakavoma nibo mbese bayihagaritse nyine ni myiza twebwe twagize ibikorwa byinshi bitandukanye mbere dutangira uretse cyane cyane n'inyigisho twahawe zatugiriye akamaro ariko twagize ibikorwa noneho biboneka twabanje kuganira tugira isanduka y'amafaranga twatangaga dutanga ubwizigame tubukoresha mu kugura ino mirima mu kugura imbuto no mu tundi tubazo ndetse tugira n'ikindi gikorwa cyiza tugirana cyo gusurana iyo hari uwagize ibyago si ikigona wacitse ku icumu cyangwa se n'uwakoze genocide twese tubihurira hamwe tugasurana umuntu tukamufasha ndetse tugira n'ibindi biganiro byo gufasha n'abandi bantu tutari kumwe mu itsinda tukagenda niba rufite ikibazo cy'inzu ya muguyi ishaje cyangwa cy'igikorwa runaka dukorera no mu ngo zitari izacu zonyine ari uwacitse ku icumu turamufasha ari uwakoze genocide nawe tugenda tumufasha atari abari mu itsinda 20 narafunzwe imyaka 15 hanyuma haza kubaho imbabazi mwajya guhura ukabona uramwihishe kubera ibyo wamukoreye ariko nyuma gacaca zimaze gutanga imbabazi ukumva ko uhanwe wagiye waravuze uti icyaha kimanye nicyo
gasanga wavuye mu buroko yasanzwe harabaye amatongo gasanga ubuharubatse cyane cyane mi yagerageze kuduha inzugi yagerageza kuduha masima imicanga ibikoresho nayo ubwayigeraho nk'amabati bamwe barasakariwe kandi babahantu heza nubwo twari twarabonye iyo karabe ituma twongera kuhura tukabonana ariko urwikekwe rwabagarukirimo ariko hami iziye baduha amahugurwa twumva ko ibyo batubwiye ari ukuri niba umuntu yaragukoreye icyaha ariko akemera gusaba imbabazi nawe wemera kuzimuha kandi ibyago biba mu bantu ntago biba ku biti ariko icyo gihe izo nyigisho zimaze kuboneka kandi nawe yarabashije gutera intambwe akaza akansaba imbabazi nabonye ko ari z'ukuri nanjye mbasha kumuha imbabazi kugeza izisaha sinkimubona ngo mubone mu bukoko iyo nkeneye ikintu ndagiwe nkamubwira nti nkeneye iki ngiki agahita gishaka nkakibona twahuraga mu buryo busanzwe ariko tumaze kubona ayo mahugurwa twahise dutangira noneho itsinda ryo kwizigama tumaze kwizigama noneho turareba tubona ntago byagarukiraho dutangira gutekereza n'ibikorwa by'iterambere uyu munsi tugeze ku ntambwe ishimishije kuko ayo mazu n'amazu na nyirayo banyirayo iyo bayarimo babona koko ku bumwe n'ubwiyunge hari intambwe bumaze kugeraho ndetse sinaho ngaho tugarukira gusa hari abo dufasha mu buryo bwo kubahingira nk'abakecuru batishoboye hano dufitemo abakecuru bashaje n'abasaza bashaje igihe cy'ihinga iyo cyageze turibwiriza abo bantu tukagenda tukabahingira urwaye tukamusura ndetse uyu munsi tugeze ku ntera y'uko nushyingije twebwe ubwacu tumukorera turamufasha tukamukorera ubukwe abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bari bafite ibikomere by'umutima baregerewe muri gahunda y'isanamitima bafashwa kubisohokamo uyu munsi barashima uko babanye n'abaturanyi babo ame yatubereye umubyeyi cyane imitima yacu twese urumva nta muntu wari utuje nta muntu wari ukundwa gundi nta muntu wiyumvaga mundi nta n'uwamubonaga nk'umuntu ariko uhereye muri uwo mwaka badufashe batyo bakatwigisha wagendaga wiyumvamo neza wa muntu ukamushyikira neza bitewe cyane n'uko twaje natwe guhita yaratubwira ati rero mujye mushaka ahantu muhurira amira itwereka ko kuguma turi kumwe ari nacyo cyaduhera imitima amahoro nahuraga n'umuntu wacitse ku icumu niyo yaba ubona ankeneye ngo ngire icyizere cy'uko ankeneye mu kuri ubwo nakekaga ko hari ibindi arimo ashakamo ami yagize uruhare rukomeye mu kurangiza imanza za gacaca zananiranye binyuze mu buhuza bwunga no gutanga imbabazi habaho gusonerwa ubwishyu ku barishijwe imitungo badafite ubushobozi ibi byatumye ubutabera bushinga imizi maze abaturage bariyunga hagati yabo amikoreje katwigisha tukakorana akaduhuza tukakorana amatsinda abangijwe n'abangije twakoranye amatsinda katwigisha turanyurwa yemera gusaba imbabazi sinamenye umubare ntabwo twabishyize mu gaciro ni imbabazi twarazitanze ntabwo twagiye kuvuga ngo niba ari miliyoni cyangwa ari ebyiri mvuge ngo ntabwo twagiye mu byangirijwe ngo tuyihe agaciro kanini cyane ntabwo bari kunayabona turashyingirana turanatahana ubu ufite ikibazo akaza kukikubaza ariko mbere ntabavugisha gundi hari igikorwa cyabaye hano muri ngira hari imanza gacaca hari urubanza rusa nk'urukomeye twanagereranya n'urwego rw'igihugu bavuga ko urubanza rukomeye cyane aho hari imiryango 24 y'abatutsi yangirijwe imitungo mu gihe cya jenoside yangirizwa n'abantu iyo mitungo yangirizwa n'abantu bagera kuri 242 bivuga ngo urwo rubanza rwari rufite agaciro ka 34,000,000 ntabwo byari byoroshye kuko twaragendaga tukagera ubwo ku rundi muri babandi bangije iyo mitungo bikagaragara yuko nta bwishyu babona kufatanye na ami rero habayeho gahunda yo kwegera buri cyiciro habaho umwanya wo gusasa inzobere no kubabarirana ku buryo abakoze jenoside abo ngabo bangije imitungo bishakashatsemo ubushobozi hamwe umwe yatangaga nk'ibihumbi 20,000,015 bitewe n'amikoro
haza kwegeranwa amafaranga agera mu muri miliyoni zigera muri enye nuko ayo mafaranga yageranwa tuyagabanya abo ngabo bangirijwe imiryango 21 wasangaga umuntu umwe mu byukuri yaragombaga kwishyura nka miliyoni zigera muri za 32 ariko wareba mu byukuri ugasanga n'ibihumbi 50 ntiyabibona cyane n'ibihumbi 10 ntiyayibona nuko ayo mafaranga yageranwa tuyagabanya abo ngabo bangirijwe imiryango 21 abo bose rero ku mpande zombi ari abangije imitungo ari abangijwe kugeza ubu ngubu babanye neza kuko na nyuma yaho baraganiriye bigaragara yuko dushimira umufatanyabikorwa wacu ami muri iyo gahunda y'isana mitima no guhuza abanyarwanda mu kubana twimakaza umuco wa ndi umunyarwanda nk'ikimenyetso cy'umwe n'ubwiyunge abamaze kwiyunga baba bakoze jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'abayikorewe batera igiti bahuriyeho kigaragaza intambwe bateye no kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge mu miryango yabo amatsinda y'amatabo y'umwe n'ubwiyunge yahawe ibiti 560 bya avoka byo gutera mu rwego rwo kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge bihabwa imiryango 280 nafunzwe imyaka 12 irenga hamezi makeya njye nafashe icyemezo cyo kujya kubona basaba imbabazi kubera ko nene natinye kujya kubasaba imbabazi kubera ko mbona ntari butinyuke kubagera imbere baje kuza kunyorohereza rero rwose imbabazi barazimpa pe dutera kino giti twagiteye mfatanije n'uwo nakoreye icyaha ariwe mukansoro Beatrice kigaragaza ubumwe n'ubwiyunge kugira ngo n'abana bacu bazasange dufitanye ubumwe n'ubwiyunge imbere tutarahura na no murami wabonaga n'undi rwose ukamureba ukabona ko mutazanahura ngo munavugane naho bafungure ariko baje no kudusaba imbabazi yaje kudusaba imbabazi renzaho tarisisi rwose turazimuha nta kwikeka ntaki urabona kiriya giti twagiteranye dufite ubumwe ntabwo twagiteranye dufite ubwikekwe ngize n'amahirwe ndabona kiriho kera tuzagisangira ivokesha eshatu ziriho ndumva umwe azajya afata agakeke kamwe undi agafata kandi twaje guhuzwa n'ibyiza ntabwo twaje guhuzwa n'ibibi abana bacu bazakirya bishimye nawe iwe twagiye mu murima we duteramo n'ikindi nacyo kiriho kirazamuka kiriho kirakura pe n'ikindi kandi nacyo urabona ko rwose nta kibazo gifite ami yafashe mu mugongo kandi naremera abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi bababaye kurusha abandi ibaha amatungo magufi y'ihene n'ubundi bufasha bwo mu buzima busanzwe bwa buri munsi mu kubaka umuntu mu bantu ababana nabi mu miryango yabo nabo baregerewe maze bafashwa kurwanya amakimbirane mu miryango ahubwo bashishikarizwa kwiteza imbere uyu munsi bageze heza nk'uko bo ubwabo babyivugira byari bimeze nabi cyane tubanyeho nabi ariko ubu ngubu ndabona ko birimo bigenda nta kibazo amakimbirane yaturukaga yuko umugabo yanywaga agasinda yaza nyine byagera mu rugo tukamubaza ati se mu rugo urabona bimeze gute ko abana bakeneye kujya kwiga mituweli bizagenda gute umugabo nyine nkabona ntabyitayeho twigisha tumwe tugenda tubifata ubu natwe tumaze kugera aho twigeza natwe ubwacu kuko bimwe twagiye tubyumva ami yagiye duhugura ku bubanire bwiza yuko umugabo nyine tugomba gufata umugabo neza mu rugo ariko uyu ubanye neza mu rugo n'umugabo byose birashoboka imiryango yabanaga nabi nyuma yo gusubira kubana neza nabo bateye igiti cy'amahoro kigaragaza umubano mwiza mu muryango wabo iza no kudutera igiti aricyo kikingiki cy'amahoro aricyo gisobanura iki amahoro mu ngo zacu ndumva rero naba rwose muri make nashima umuryango wa mikuba ko yatugiye neza ikatworoza ikaduha n'iki giti ari urugemwe tukagiterana n'umufasha wanjye ndumva nk'ubwo ibyo ari byose ibintu ari bizima nta kibazo gihari mu rugo rwacu tutarabona umuryango wa mi twahoraga mu ntonganya tugahora mu mahane turwana urugo rwacu ntabwo byari bimeze neza ariko aho tumariye kubona umuryango wa mi waratwigishije utubwira ibyiza byo kubana neza twateye igiti cy'amahoro igiti kigarura amahoro mu muryango ndetse no mu baturanyi iki giti cyacu cyavoka
ni igiti tuzajya tugaburira abana ni igiti tuzajya tubasha no guha abaturage bacu urabona ko cyarabije rwose abakobwa babyaye imburagihe ami yarabegereye ibafasha mu kwisanga mu muryango bamwe bigishwa imyuga abandi bihangira imirimo bivana mu bwigunge bifashije kwa uyu munsi kandi batunza abana babo bajyaga batubona nyine n'umukobwa wabyara iwabo bakavuga ati nturi umuntu raza bakagira twegeranya bakadutuma ababyeyi bakatubwira ati nubwo umukobwa wabyara iwabo ntabwo bisa mwita umugore ngo niba uri mama we ahite muhinduka abagore mwese ubuzima bwarahindutse nuriya mfatanyabikorwa muri ami yawe babwira uko yaje adusanga ntabwo ariko uyu munsi tumeze noneho by'umwihariko aho twaboneye imashini nawe byahise bihinduka ubu ngubu ndabasha kubigira umwana nkajya mu bimina njyewe nyine nka Francine mbana na murumuna wanjye ni umwana wanjye ndabatunze mbagurira imyenda nkabashakira ibyo kurya nta kintu twebwe tujya tubura kubera iyi mashini ariko ahanini ntabwo ari ibanga njyewe mu cyumweru nizigama 2400 bahuguwe muri gahunda ya Shore Nunguke yabafashije gutera intambwe baratinyuka bihangira imirimo kandi ibyo bagezeho n'urugero rw'ibishoboka mu kwiteza imbere mu gukomeza iterambere twibakira u Rwanda twifuza ami yafashije amatsinda yo kuzigama no kugurizanya iyatera inkunga mu rwego rwo kuyongerera ubushobozi ngo abanyamuryango bayo babashe kubona inguzanyo nta nkomyi yewe imaze kunyegera ngishije muri Shore Nunguke nagiye mu itsinda niruramo amafaranga 50,000 njyana mu isoko gucuruza ibishyimbo naracuruzaga ari ku gishoro atari cyishi nza guteruramo n'andi nongereza yandi ifite njyewe ibyo curuza igishoro maze kugeraho ni 5,000 nagiye nguramo ingurube ndimo ndanizigama mfitemo n'ihene ubu mu itsinda maze kugezamo 52,000 ami kuko ndayishimira kuko yankuye aho ndagura mituweli z'abana nkafasha umugabo ndagenda mu isoko nkabagurira umuceri tukarya nkamenya iniforume y'abana nkamenya ko abana bagiye ku ishuri ariko uyu munsi kubera ami yampuguye nkamenya uburyo Shore Nunguke ikorwa ndandika nkamenya icyo ninjije mu kwezi yewe ami yasanze ndi mu bwigunge ibanza kumpugura mutumaho n'ababyeyi ko twabana neza ko nahoraga mbayeho nabi ababyeyi baraza turaganira na ami tubasha kwiyunga no nyuma ameza kuduhugura ati ntabwo twazadusabiriza abagabo cyangwa duteshe umutwe ababyeyi iduhugura ku mushinga wa Shore Nunguke baduguye Shore Nunguke batubwira ukuntu twakwihangira umurimo ubwo gene se njya muri Shore Nunguke y'imineke na avoka ibyo byamfashije kuzajya ndera umwana wanjye ubagize imyaka 9 azajya ngurana n'amakaye ajya ku ishuri ntawe mbisabiriza iyo gicuruzo cyanjye cyagiye kizamuka kuko nk'ubwo nahereye ku gitoki kimwe cy'2,000 genda ncuruza nkuko icy'5 nkajya mu itsinda njya nyuma 500 andi nkatunga umwana bwacya nkarangura ikindi ku buryo najya ku bitoki 5 ubwo naracuruje ndakomeza ncuruza n'inguru yenyoroye none andi ngiye mbona nkaguramo inkoko nkaguramo n'inkwavu ngo ufite ingurube n'inkoko n'inkwavu byose mbikesha iyo itaza kumugura nari nkiri mu bwigunge ubundi ngewe iterambere rirambye ni ry'umuturage yagizemo uruhare rutaziguye ibyo byatumye Association Modeste et Innocent ami ifasha abaturage kugira uruhare mu mihigo igenamigambi ndetse n'itegurwa ry'ingengo y'imari y'aho batuye ibi byagezweho binyuze mu ikoresho ry'ikarita nsuzumamikorere Community Scorecard abaturage bashimiye ko iyo karita yabafashije kugira uruhare mu bibakorerwa ikintu cya mbere na mbere ndabaza gushimira umuryango ami kuko ari we wadutekerereje gushyiraho itsinda ryitwa imboni z'imiyoborere myiza rikaba ari ryo ryaduhaye ubumenyi bwo kumenya uburyo umuntu azakora ubuvugizi gukora ubuvugizi rero habagaho uburyo gutega amatwi abaturage uburyo batanga ibitekerezo noneho tukumva ibibazo bihari hakabaho uburyo twakoraga ikarita suzumamikorere ibibazo bakabizamura iyo babizamuraga buri kibazo twagihaga amanota tukareba
ikibazo kiruta ikindi gikenewe cyihutirwa tukagikoraho ubuvugizi rero ikintu cyabanje twabonaga ikintu kibangamye cyane ari iritema yego hari n'ibindi nabyo tugikorera ubuvugizi ariko cyane cyane cyihutirwaga ni iki kiriteme iriteme ryari ribangamye kuko izi nzira zari zarafunzwe ku buryo abantu bari basigaye bakoresha tarasiporo ihenze ariko ubu ngubu rwose umuturage arahendukirwa gukora Huye na Nyaruguru garakifite n'akamaro kuko mu byo twakoze ubuvugizi byose iki rwose kirashimishije ku rwego rwo hejuru nabyo byaradufashije cyane kuko nk'ababaga baturuka mu bya hariya muri kigende ntabwo bashoboraga kuba banyura ahangaha nk'imvura yabaga yaguye ariko biratworohera ibinyabiziga byose birahaca ari ibiva muri heri bijya Nyaruguru birambuka twese tugahahirana mu buryo bworoshye ibyagizwe n'umuryango Association Modeste Innocent ni byinshi kandi birashimwa ku mpande zose inzego bwita za leta ko nta shiti imikoranire myiza yabyo nami yageze ku ntego nyinshi kandi zishimishije ibimaze kugerwaho bitanga imbaraga yo kuguma mu ngamba kugira ngo n'ibindi byinshi bigerweho ubumwe n'ubwiyunge bushinze imizi kubera Association Modeste Innocent iterambere ririmo ririhuta ryose ami bigize mu ruhare intambwe yagezwe irashimishije kandi byinshi bizakomeza gukorwa